Ndumva nta mpamvu yo kumukunda. Bayita Prince. Umwana berewe n'urugo. Bisa nkaho utanyishimiye. Ahubwo kubw'umutekano w'umuryango nizere ko urabaha umwanya. Ntaziranye kandi nanjye baranzi. Nta kibazo kirimo ariko. Ntabwo nari kwirirwa nkubaza ibibazo byinshi. Aritoranyiriza. Wari uzi ko uri buhanzanire. Wibuka ko hari ibanga ryawe mbitse. Uraje uranzize. Ngo bagira gute? Bereye urugo. Ndumva ntasobanukiwe ntabwo nzi. Ibyo by'inka n'abageni nibyo mu myaka yashize. Ngira ngo hari waranyibagiwe. Prince yakunze hogoza. Ewan ku buryo yagiye no gusara. Yarimbwiye mbese wiyumva yuko ari nk'igisasa aturikije ndi bumugurukane, ariko nanjye nk'umuntu wigeze kubicamo nabihaye umwanya. Azakajya gukuca. Ubwo rero umupira ni uwawe. Apure ibyo ndabyumva, ariko nubwo mbyumva ndumva bidashoboka. Gute gute? Prince uzi ko ubu turi muri viziyo. Ibyo by'inka n'abageni nibyo mu myaka yashize. Viziyo turimo abana nibo biyumvikanira. Iyo bumvikanye bikagenda neza, urukundo rwabo rurakomeza. Ntacyo nakwizeza, ntacyo pe. Ibyo bintu kwivugisha. Umwana ngo baritoranyiriza ngo bagira gute? Wibuka ko hari ibanga ryawe mbitse. Ni gute wanyuma umugeni? Ni gute wanyuma umugeni? Siko abantu n'abisoni mugira. Genda gusaba umugeni kugira ngo twagure umuryango nk'abagore b'abapfakazi bibana. Uri kumbwira ngo umwana ngo yihitiramo gute se? Umwana yihitiramo. Bikinisha ntabwo yihitiramo. Ntabwo nzi. Ngira ngo hari waranyibagiwe. Ahubwo hamagara uwo mukobwa waza nsuhuze. Ntabwo ngenda ntamubona. Hogo. Hogoza. Ngwino usuhuze umushyitsi. Amakuru y'iminsi mwiza. Ni meza. Bereye urugo. Ni mwiza kabisa. Ko ugize ikibazo se? Ubereye urugo kabisa, uzambyarira abuzukuru beza. Wowe warakenewe. Umukazana berewe n'urugo. Nta kibazo kirimo ariko. Wazumva ugiye kubijyana kure. Ndumva ntabyumva. Uzabyumva wituza ntugire ikibazo. Nta kibazo, nta kibazo. Ubwo nta kibazo. Nta kibazo. Tuba tuganira rega nk'abantu bakuru. Uracyari umwana ntabwo wapfa kumenya. Ubwo rero umva nagenda. Ibitekerezo. Ariko hagati aho ngaho turaza kuvugana. Nta kibazo. Ariko ntaragenda. Ibyo twavuganye Bashyireho umutima. Urabizi neza ariko. Okay. Kandi ngewe nuramuhungu ngiye kumwohereza, biriya bavugaga ngo abana ntabwo baganiriye, nizere ko urabaha umwanya bakisanzurana, bakaganira, bakamenya ikigenda imbere. Kandi nizere ko ibyo bintu nawe uri kumva nk'umuntu mukuru ntabwo usinziriye. Mu kanya arabaje. Neza neza kuko sinzi ndumva bitameze neza. Ahubwo reka ngiye kuryama aho gato, turavugana mu kanya. Sinzi impamvu ndumva ntakazi. None se ibyo muhungu ugiye kumenya? Ibyo muhungu se turabimenya hageze. Ntacyo ubiziho? Baramutumye, turabimenya hageze. Ahubwo uhita umvugisha. Reka mbe ndebye uko mbigenza umutwe, sinzi uko bimeze. Sorry. Niba bayita Prince nkuyara hirya. Ababyeyi banjye n'abawe ni inshuti, kandi nanjye nyine bifuza ko twaba inshuti. Uraje uranzi se? Just ndakuzi. Ndakuzi nsanzwe nkubona, niyo mpamvu nanjye. Ndumva ntasobanukiwe aho ushobora kuba ari. Turagendesha gakeya. Naje gusura twabwira binkundi. Okay, ntabwo numva ukuntu waza. Just ugafata umwanzuro wo kuza. Nje gusura nyine byatumenyana. Okay, wari uzi ko uri buhansange? Nanone ariko ndagusanze nyine. Okay, nari bireka nzane mama, ushobora kuba ari ushaka kumubwira icyo umushakira. Mami ngwino hano, hari umuntu ugushaka. Dufite umushyitsi. Oui. Uraho mwana wawe. Umeze neza? Tumeze neza. Ni karibu, ni karibu. Mu rugo se bameze bate? Mu rugo bameze neza nta kibazo. Waje ryari se? Nje nonaha ntabwo natinze. Nari mbakeneye. Karibu rwose wicare ugubwe neza. Murakoze. None se mama, uyu mushyitsi ko ari ubwa mbere umubonye, wari usanzwe umuzi? Uyu mushyitsi turaziranye, Prince turaziranye. Ntabyeyi be turaziranye cyane, ni inshuti. Ahubwo umuganiriza utuje, nta kibazo Prince ni umwana mwiza umuganiriza. None se wa mumama waje hano bahurira kuki? Okay, uriya mumama waje hano niwe mama Prince. Ariko wa mwana we buriya hari ukuntu Prince yabiganiriye na mama we, ntabwo mbizi. Mube muganira nta kibazo. Abizi ko niriwe ntameze neza, kambe nduhutse wo muganire, ahubwo najya kugenda umpamagare nze musezere. Cyangwa nta kibazo wanamunsezerera, ntacyo wamuherekeza. Oya, waza kunsezerera nta kibazo. Yego. Ntabwo nagenda utansezera. Nta kibazo kabisa, muganire neza. Urumeze neza? Oya, ntabwo nabura kumera neza. Just nakubaza niba umeze neza. Wambwira aderesi zawe ko numvishe nazi. Nk'uko nabikubwiye, njye ntuye hano hepfo iwanyu, utambitse ikimubona uzamukije. Yifuza kumenya ko ababyeyi banjye bambaye bari inshuti wayibonye, araziranye kandi nanjye baranzi. Rero nifuzaga ko njye nawe twamenyana bigiye hejuru nyine, si byo se? Bose ntabwo wabyifuza. Ariko njye ntabwo ndi kubyumva, ibyo bintu ni ibya kera. Nyine ntabwo wifuza ababyeyi bamenyana n'abandi, ariko ntabwo ukunze rwose, ntacyo bamfasha, nta n'icyo bagufasha nk'uko uri kuza ubitwaza. Nyine wowe kwihutisha ibintu, si byo se? Reka tubanze tumenyane tube inshuti, ibyo bindi byazagera bigize nyine gake gake, si byo se? Banamenye ariko bisa nkaho utanyishimiye, sinzi. Ya amusori niko wabibonye, ariko ntabwo ariko biri, kuko ntabwo nari nkuzi, kandi wambwiraga ibintu biremereye mu twihanganire, ariko ibyo bintu wihutiye kuvuga utazi nimba byashoboka, ntabwo nzi nimba naguha igisubizo, ahubwo ubwo nta mwanya nari mfite, hari utwo nari ndimo. Reka mbwire mama aza gusezere nta ribi, nzabitekereza, ariko ndumva nabi. Nta kibazo, ugenda hari isaha n'isaha, nizere ko utazongera kunca ku muhanda gutyo utansuhuza. Ok, nta ribi, nzaba mbitekerezaho, reka mbwire mama aza gusezere. Mami. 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 Karame. Ngwino usezere umushyitsi wawe. Aragiye. Aragiye, tuzaba tuganira ubutaha. Sawa. Aho wihuse cyane. Nzagaruka ubutaha. Turanye sinzajya nza kugusura nta kibazo. Ariko nizere ko mwaganiriye. Twamenyanye wenda ntabwo uzongera kuncaho ku muhanda gutyo, nabazaza kudusura. Nta kibazo rero, usuhuza ababyeyi. Sasa. Yego. Mwirirwe. Yego. Hogo ngwino uherekeze umushyitsi. Ubasuhuze rero. Ndabasuhuza. Bye. Ariko se ntukabyara kuko antera ubwoba, ni ukuri nibyo. Ariko se ibintu by'aba bana byose bizashoboka? Ibyuya ntibiba amaraso, ibyuya pe. Mami. Yego hogo. Nari ndi kukumva wiyumvira ngo ibi bintu by'aba bana, nanjye ntabwo mbyumva. Oya, nta bikaze bihari. Ibyo uriya mwana uretse nanjye ntekereza. None se mama, bishoboka bite ko wanteretera ukanshakira umugabo nashaka wowe n'umubyeyi we? Ibyo nzi ko byabagaho ahambere, n'ibyo numva ngo ni ugukazana, hari ibyo wumva bikibaho? Nta bikibaho, ariko mwana wanjye hari inshuti nyanshuti, bariya abantu ni inshuti zanjye, kandi uriya mwana Prince ko ni umusore mwiza nta kibazo. Mama, ntabwo ari ukukubahuka, ariko ndabizi ntabwo wanyifuriza ikibi, cyane ko ubu nshakaho iterambere, ariko uriya musore ntabwo namukunze pe. Urabizi rero ndabikunze, urabizi ko ushakaho iterambere, uriya mwana ni umusore mwiza. Ikindi buriya avuka mu rugo rukize, mwana wanjye urabizi ko bitameze neza. Ese mama, ndabona nta kibazo. Abafite amafaranga bayariramo uzi uko bangana? Ntabwo nashakana n'umusore ntakunze ngo mukurikiyeho amafaranga. Nimba ari amafaranga nayakorera nkagenda ngiye kubaka nzishyinjyanye. Ogoza kuva uriya mubyeyi agukunda, ugomba kumutaha muri wawe. C'est pas possible. Ibi kumbwira rero ntabwo ndi kubyumva, kandi mwana wanjye ndabizi ko nta kintu wanyu. Mwana wanjye rero bariya babyeyi buriya muri Prince, ndabizi ko kera ababyeyi bahanaga igihango, ndi kubikubwira ngo bikore kubw'igihango twahanye. Bivuze ngo mama Prince n'uwo muhungu we nawe muri kunsaba ubufasha ngo okay nabikora kubw'inyungu zacu, ahubwo kubw'umutekano w'umuryango bivuge neza, no gushaka kutangiza nyine icyubahiro cyacu nk'umuryango. Okay rero ndumva nta mpamvu yo kumukunda mubeshya mbizi, ahubwo njye namwereka ko mukunda bya nyabyo kugira ngo nyine babone ko tukiri umuryango, ariko njye muri njye wapi. Gusa nabikora kugira ngo nyine babone ko ntaho twagiye, umuryango ucyari. Ntukorere urakoze cyane. Erega ntacyo nakwima, iyo uza kunsobanurira gutyo mbere y'uko baza ntabwo nari kwirwa nkubaza ibibazo byinshi, ariko ubwo nsobanuriye it's okay, nta kibazo. Yego naciye hirya no hino, ariko mwana wanjye ni ukuri urakoze cyane. Birumvikana ko wari guca hirya no hino, cyane ko twebwe turi abejo bundi tutari aba kera. Mwana wanjye ni ukuri urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Mami tuwusangire, ariko si na ngombwa kunshimira, cyane ko ari njye wakakwituye, akaba ari nayo mpamvu ndi gucigatira icyubahiro cyacu. Urakoze cyane. Mama rero nari ngiye ku muhanda, hari utuntu nari ngiye kuzana ngo nkomeze ibyo nari ndimo, wa mushyitsi araje amvana mu kazi, ubwo ntari bitwaze gusubira. Ubutunganye neza, nanjye urabizi ko ntameze neza, reka ndebe kuruhuka, sibyo? Sawa nta kibazo.